matama kandi warigeze kubyara ibyo nibyo bita secondary infertility bivuga ko ibi ngibi usanga bikunda kubaho kurusha kubura umwana burundu aho umuntu aba atarigeze abyara umwana n'umwe ariko se impamvu zibiterane zihe dore impamvu zituruka ku mugore hari igihe bashobora gusanga waragize ikibazo cyitwa polycystic ovary syndrome PCOS ahangaha ni igihe umubiri wawe wagize ibibazo by'imisemburo igenga uko intanga ngore zikura zikanarekurwa bityo bikaba bitagikorwa neza nubwo mbere byaba byarakoraga neza impamvu ya kabiri nanone ibi bishobora guterwa n'ikibazo cyitwa endometriosis ni ikibazo kibaho aho ibyakwiremye mu mara gitegwa ko intanga ngore izarekurwa ahubwo noneho byirema ahandi hantu urugero ni nk'irukwande rw'udusaba tw'intanga ngore cyangwa se mu miyobora ntanga ku buryo bihatera kuziba bityo kongera gutwita ntibikunde impamvu ya gatatu bishobora nanone guterwa n'uko warwaye indwara yitwa pelvic inflammatory disease PID iyi ndwara ishobora kugutera kutabasha kongera gusama igihe yatumye nko mu miyobora ntanga yawe hasa n'ahikanya hakegerana hakaba nk'ahafatana bityo hakaziba impamvu ya kane ushobora no kuba usanzwe ugira ukwezi guhindagurika bikabije hahandi budashobora kumenya ikindi gihe imihango yawe izazira bikaba byarahozeho cyangwa bikaba byaraje nyuma yo kubyara impamvu ya gatanu ushobora kugira ikibazo cyo gutwitira hanze y'umura maze bikaba byakwangiza umura cyangwa se imiyobora ntanga yawe impamvu ya gatandatu mu gihe waba warabyaye bakubaze ku nda yabanje hari n'igihe mu kugukorera cesarienne hashobora kukuviramo kuba umura wagira uko wangirika ku buryo bizagorana ko hongera kugira igi rihicara bityo gusama ntibikunde izo ni impamvu zituruka ku mugore dore impamvu zituruka ku mugabo aha ni mu gihe hari icyatumye umubare w'intangangabo agira ugabanuka cyangwa se amasohoro akaba ari make cyane cyangwa se intangangabo zikaba zisigaye zipfa vuba cyangwa se zisigaye zifite ubunebwe zitabasha kwihuta ndetse n'ibindi kuba umugabo yagira ikibazo gituma umuyobora ntanga we uziba nabyo byaba intandaro kuko icyo gihe intangangabo zitabona aho zizajya zisohokera zijya guhura n'intangangore kuba imitsi ikikije udusabo tw'intanga yaba minini igatangira kunyurwamo n'amaraso menshi duhenshi atuma dushyuha aribyo byitwa varicocele ndetse n'ibindi dore izindi mpamvu zihurirwaho n'umugore n'umugabo ku mugore no ku mugabo uko umwe muri mwe cyangwa mwembi mutangira kurenga imyaka 35 hari byinshi bidakora neza nk'uko byakoraga kera kuko imisemburo ibigenga imwe n'imwe iba yatangiye kugabanyuka ugereranyije na kera ibi byose ushobora kujya kwa muganga bakabura na kimwe bakakubwira ko nta cyakubayeho ikiruta byose ugomba kudahangayika kuko nabyo bishobora kuba intandaro yo kutabasha gusama ikindi cyo mu buzima busanzwe gishobora gutuma utabona urubyaro kandi warigeze kubyara umwana umwe mbere ni nk'uko uba usigaye ufata indyo nkene kuba ufite ibintu bigutesha umutwe cyane nabyo stress kunywa inzoga nyinshi kunywa ikawa nyinshi kunywa itabi ryinshi ndetse n'ibindi kudakora siporo namba ukabyibuha cyane kunanuka cyane ugereranije n'uko wanganaga mbere ko umwe muri mwe akora mu ruganda runaka ku buryo ibyuka byaho bishobora kwangiza ivuburwa ry'ingano y'imisemburo igenga iyororoka ugomba kumenya ko ari ikibazo kwa muganga baze bityo ntuzicare mu rugo ngo wange kujyayo ngo bakurebere ikibazo cyaba gihari uzajyeyo ni ngombwa ni umunota w'ubwenge